Yes, reka nongere mbasuze mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza n'inzira ko mumeze neza cyane aho muherereye hose. Abahisemo gukurikira Talk Sport Rwanda ndetse n'abahisemo kwihebera imikino hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Tugiye kugaruka ku makuru y'imikino atandukanye agezweho muri aya masaha ndetse no kuri uyu munsi ni kwa kabiri ni tariki 29 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2025. Turi kugana ku musozo w'ukwezi kwa karindwi tujya mu kwezi kwa 8 bwo neza ko amezi ari kubura n'inkarane yonyine umwaka tukawusoza. Ubwo birumvikana neza ushobora kwibaza uti umwaka ndawusozanya iki cyangwa se umwaka turawusoza tugeze kubiki. Abakunzi ba Talk Sport Rwanda icyo mbasaba ni kimwe cyonyine nuko umwaka byibura twawusoza tumaze kugira nk'ibihumbi 50 bidukurikira ndetse binakurikira amakuru y'imikino hano birumvikana kuri Instagram mukajya mukandikamo Mukama Janvier ubundi naho uyu mwaka ukaba wasoza dufite nk'ibihumbi 10 byose mwaba mufite uruhare rwanyu muri link iri muri description y'iki kiganiro ubonamo rwose ahantu handitse Great Mukama mugende mumfonoye kuri Instagram kugira ngo mujye mubona nandi makuru y'imikino atandukanye. So tugiye kurebera hamwe rero amakuru y'imikino agezweho by'umwihariko ibikomeje kugenda bivugwa muri equipe ya APR Football Club. Kuri uyu wa gatatu bafite umukino wa gishuti amatike n'ibiki byose byamaze kuba bigera hanze, nako kandi tuza kurebera hamwe igena rya Clement uri kuvuga muri equipe ya Kaizer Chiefs, byose tuza kuba tubirebera hamwe yatanze amafaranga menshi cyane, nako kandi tuza kurebera hamwe ibiri muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda, we tuze gusoza turebera hamwe byinshi bitandukanye bikuvugwa ku mugabane w'Uburayi ndetse n'izindi transfers zikomeje kugenda zigaruka hano ku mugabane wa Afrika. Murabizi neza ko ibyo byose nagiye mbibasezeranya kandi ngoma kuzajya mbibabwira ijana kurindi. So equipe ya APR Football Club iri guteganya gukina umukino wa gishuti, nako ntago iri kubiteganya, umukino wabaye confirmed ko ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi birumvikana ni ku munsi w'ejo kuri uyu wa gatatu birumvikana nibwo equipe ya APR Football Club irakira Gorilla saa 12 kuri Kigali Pele Stadium. Akaba ari umukino ugomba gutumirwamo abafana bose ndetse abafana bakinjira mwishyuye n'amatike kugira ngo murebe equipe ya APR Football Club ivuguruye. APR Football Club imeze neza izaba iri gukina kandanda hariya umuturage agakoma amashyi. Urasabwa kwitabira rero uyu mukino, no mukino uzaba umeze neza cyane, no mukino abakunzi ba APR Football Club mugomba kujya mukareba. Equipe ntago ishaka kwishyuza imyitozo, ikipe irashaka kwishyuza umukino. Icyo ugomba kukimenya, ugomba kujeninga hariya ku kibuga rwose kuri stade ya Kigali Pele Stadium, umuntu ukabareba byinshi bitandukanye ndetse ukabareba APR Football Club iceza kandanda hariya. Birumvikana ko rero ni kimwe mu bintu bimeze neza 100%. APR Football Club ikaba yamaze gushyira hanze ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino. Byumvikane ko rwose abantu mwese mukurikira equipe ya AP ni umunsi w'ejo niwo wanyu kugira ngo mujye kureba uko equipe ya APR Football Club izaba itana mu mitwe na Gorilla. Banze ndebe neza ndeba amatike uko ahagaze, gusa ni 2-3 amatike ukuntu ahagaze biraza kunyorera kabisa. Kwa amatike apanze iki kintu ndi gushaka kureba sa ko amatike apanze ni ahasanzwe hari hadatwikiriye ni ibihumbi 2 mu gihe ahatwikire muri regular ni ibihumbi bigera kuri 3 mu gihe VIP ni ibihumbi 5, VIP ni ibihumbi 10 ukagura tike ubundi ukajya kwirebera umukino uryoshye wa APR Football Club na Gorilla. Makuru mfite nuko abadare mutare baravuga ati ikipe tukanganyiriza aha ishyorongi reka nyishyire kuri tele nzayikubitiraho turebe. Ubwo kugura tike na kanyenyeri 6 kabira kanyenyeri 700 kanyenyeri 12 urwego gakurikiza amabwiriza nuko gahunda zose zihagaze zo kuba wagura tike yo kureba match ya equipe ya APR Football Club ndetse na equipe ya Gorilla Football Club. Akaba ari match iteganyijwe kuba kuri uyu wa gatatu hariya rwose uri Kigali Pele Stadium. Akaba ari bya APR Football Club n'uyu mukino abantu benshi barawutegereje, mutegereje kureba ngo APR Football Club iritwara gute kuri tere izajya ikiniraho, iritwara gute ku mbehe izajya bagaguriraho amakipe by'umwihariko muri championnat. Byose nibyo tugomba kwitaho cyane tukaza kuba tureba ngo bizagenda gute. Equipe ya Kaizer Chiefs amakuru ahari amaze iminsi avugwa nuko nayo yasabobintinze bid ya ibihumbi 95 by'amadolari, bo ni hafi 120 z'amafaranga y'u Rwanda
ishaka witwa Nigena Kerema APR Football Club iravuga ati he is not for sale, ntago ari kugurishwa. Kaizer Chiefs nayo in case atanga improved bid ushobora gusanga APR Football Club yemeye cyangwa se ikanayanga, ariko Kaizer Chiefs nayo yaramushatse ishaka kwishyura ibihumbi 95 by'amadolari. APR ati ni gute umukinnyi wa sezo yishyurwa ibihumbi 95 by'idolari, ibyo ntago bibaho. APR ivuga ko rwose itari kugurisha Clement ndetse n'umwe mu bakinnyi APR igomba kubakiraho projet yayo, by'umwihariko projet yo mu matsinda, projet yo kubigihanganye ku mugabane wa Afrika nk'ibisanzwe nk'ibyagiye biba mu myaka ya mbere yahashize. APR Football Club igikaze ku mugabane wa Afrika, igikoma abantu bose bagakangarana. Birumvikana neza ko ni kimwe mu bintu bizaba bimeze neza cyane, ni kimwe mu bintu bizaba biryoshye. Umukunzi wa APR Football Club ahantu ariho hose agomba kwicara gatuza akamenya ko equipe ya APR Football Club kano kanya ishobora kuba close abasohoka n'abinjira rwose byararangiye. Ubwo wajya n'ubundi agenda ari intizanye, ntago agenda agurishijwe cyangwa se agize gute, ntabwo agenda agurishijwe cyangwa imurekuye. Abo biririzinga yabaririzinze kera, ubu ngubu nta n'umukinnyi uzongera kugenda kuko Taleb yasabye abakinnyi 26 ubu ngubu ni bafite, nyuma yo katanze muzungu kategaya na Frodouard muri AS Kigali. Ubwo abakinnyi 26 niwe yasigaranye kuri we yarasabye ubuyobozi bwa APR Football Club ko yasigarana nabo. Ubwo akaba ari uko rero affaires zose zimeze muri equipe ya APR Football Club. Tuba muri APR Football Club tujyarukira muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ariko mbere uko tujya muri Federation reka tubanze duhereza amashyi abayovu. Witwa Pedro Skuklas yari yarayireze, ubu ngubu ibibazo byose Kiyovu Sport ifitanye n'uyu muvandimwe byakemutse. Kiyovu Sport yemerewe kwandikisha abakinnyi, noneho yemerewe kwandikisha abakinnyi. Ubwo nyuma yo gukemura ikibazo cya Pedro Skuklas, Kiyovu Sport mwatangira muyibone nayo iba active ku isoko. Akaba ari uko rero gahunda zose zimeze, ubwo akaba ari uko Kiyovu Sport ibisohotsemo. FIFA yatanze umucyo, itanga go ahead yo kuba Kiyovu Sport yatangira kwandikisha abakinnyi bayo mu mwaka w'imikino utaha 2025 2026 muri Rwanda Premier League. Akaba ari uko affaires zose zipanze n'uko affaires zose zihagaze muri rusange. So let's go. Equipe nyinshi binyuze mu banyamuryango bayo barashaka kubitwa Shema Ngoga Fabrice aba perezida wa Ferwafa. Nizere kanga turi kugirana ku murongo. Ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere nibwo Federation yatangaje ko yemeye kandidatire ya Shema Ngoga Fabrice n'abazaba bagize komite ye. Batangaza ko Ngoga Fabrice yemerewe kwiyamamariza kuyobora Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa. Ibyo bintu babitangaje ku mugoroba hadaciyeho igihe kirekire cyane. Minisiteri ya Sport yahagarikishije amatora ya Federation mu gihe kitazwi. Fakino ibintu bikomeje gukomera. Minisiteri ya Sport yahagarikishije amatora ya Federation mu gihe kitazwi. Sinzi niba uri murumva icyo kintu. Amatora ya Federation yahagaritswe igihe kitazwi. Turi kugendana neza. Mu gihe kitazwi amatora ya Federation yahagaze binyuze muri Minisiteri ya Sport. Aya matora yategerejwe kuba ku itariki ya 30 Kanama, ariko Minisiteri ya Sport yafashe decision iravuga iti aya matora turahagaritse igihe kitazwi, nta mpamvu yuko aya matora aza kuba. Mu gihe wabonaga ko ari n'icyemezo navuga ko cyari gishimishije cyane, ariko nimwe ngo gishimishije ubyumve cyane. Umunyamuryango wese, umunyamupira wese hano mu Rwanda batari bakamanaga, ariko bifuzaga ko umuntu witwa Shema Fabrice ayobora iyi Federation. Urumva? Ariko Minisiteri nyuma yuko ari bamwe mu bagiye ku mbuga nkoranyambaga bagasakuza bakavuga bati wareva ngo bimeze gutya arimo amanyanga n'ibiki, Minisiteri afashe decision yo kubangurika tube duhagaritse aya matora igihe kitazwi. Urumva? Akaba rero ariyo mpamvu amatora yasubitswe. Ubwo nyuma yuko kandidatire y'umuvandimwe
kandidatire y'umuvandimwe Shema Fabrice yari imaze kwemerwa, ubwo nawe agomba agategereza uko ibintu byose bizaba bimeze, agategereza gahunda zose Minisiteri ya Siporo izatanga mu gihe cyose yakemera ko amatora akomeza. Byanze bikunze umuntu utanze kandidatire yihari ni Shema Fabrice niwe ufite kandidatire, ubwo no gutegereza tukareba uko bizagenda, niba bizarangira koko yemewe cyangwa se itanemewe, cyangwa se amatora abaye cyangwa se atanabaye, ko aka kanya ni ibintu ndi kubona bishoboka cyane, ugasanga Munyantwari arakomeje arayoboye da kaferi zihagaze. Ubwo ibindi reka tugeze turebe icyo bazatangaza, by'umwihariko minisiteri, kuko ubu ngubu niyo ifite ijambo rya nyuma ku kintu kijyanye n'aya matora yo muri federasiyo. Minisiteri ifite ijambo rya nyuma, niyo izatubwira ngo amatora araba cyangwa ntago ari bubi. Ibyo byo mu mwicare mubizi, niyo izatubwira ngo amatora araba ntayo ari bubi. Ibintu mwe ukigira ngo amatora ngo Fabrice yigo ndabyumva muramushaka nanjye ndamushaka, ariko se minisiteri n'abagiye barega abantu bose bari kurega ni abantu babuze muri komite ya Fabrice babiboneraga indonke. Ni ukuri kw'Imana. Ibi ngibi byaje nyuma y'uko uwitwa Rurangirwa Louis wari uri mu itsinda rya Hunde Wareteri ryikuye mu matora ya federasiyo atabaje perezida. Uyu mugabo rero wari witezwe mu kuyobora komisiyo y'imisifurire ya Ferwafa, yifashishije urubuga rwa X avuga ko habayeho ivangura rishingiye ku itangwa ry'ibyangombwa. Yashimangiye ko amatora atari akwiye gukomeza mu buryo butagaragaramo uburinganire mu mitegurire. Mu butumwa bwe yagize ati amatora ya federasiyo cyangwa se amatora ya Ferwafa arimo uburiganya. Nk'umwe mu bagize komite nyobozi ya Ferwafa, nyakubahwa perezida Paul Kagame, ndifuza ko mukurikirana aya matora ntibyumvikana uburyo uruhande rumwe rubona ibyangombwa urundi rukabibura kandi bitangwa n'urwego rumwe rwa leta. Iyi ngiyi ngira ngo ni nayo yatumye imisifurire plutôt wari ushinzwe komisiyo y'imisifurire muri federasiyo n'ubundi atangaza ibi ngibi byose. Ubwo abantu mukenyere mu mwambare, kuko abantu bakomeye hano barashaka kujya muri federasiyo kuko abi nakeza. Mugomba kwihangana kabisa, murihangana. So munyemerere nge nivire hariya mu Rwanda no muri federasiyo nigire mu makuru atandukanye ari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Ekipe ya Azam Football Club yamaze gusinyisha witwa Steven Ebuera Ehebero avuye muri ekipe ya Al Hilal ku myaka 2. Akaba rero yanasinyije yitwa Yasiri Ozamir nawe y'imyaka 2. Akaba ari uko ibintu bihagaze. Rero aba bakinnyi bazatangazwa muri ekipe ya Azam Football Club nyuma yuko irushanwa rya CHAN rirangiye. Bamwita Ryan Abidi agiye kujya muri ekipe ya RS Berkane nk'umukinnyi w'ubuntu, agasinya imyaka 2. Uyu mugabo w'imyaka 33 ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa ndetse na Maroc, akina mu ekipe irimo Amiens, Pris FC, Hatay Sport ndetse na Kasimpasa yo muri Turkiya. Birumvikana ikipe ya Club Afrique yamaze kubisinyisha uwitwa Osama El Shahmi kuva muri ekipe ya Sweri mu gihe cy'imyaka 2, nako witwa Freiburg amaze kuba atangiza imyitozo muri ekipe ya Azam, mu gihe witwa Ramin Jaraju nawe agiye gusinyira ekipe ya Singida Black Stars. Akaba ari ibintu byose bihagaze. Ekipe ya USM amaze gutangaza ko yamaze gusinyisha yitwa Che Maron Fondo ku masezerano y'imyaka 2 muri ekipe ya USM mu gihugu cya Algeria. Indi nkuru nziza ku makipe yitabira CHAN, CAF yamaze kuba yongera ibihembo by'umuntu wese by'umuntu uzagira uruhare muri CHAN. Uri kubyumva neza? Umuntu uzatwara CHAN azatwara $3.5 z'amadolari, uwa kabiri ahabwa $1,200,000, uwa gatatu afata $700,000, uwa kane afata $600,000, mu gihe uwa gatanu azafata uzagarukira abazakina kimwe cya kane bazafata $450,000 buri mwe. Uzaba uwa gatatu muri mu matsinda azafata $300,000, uzaba uwa kane n'uwa gatanu bazafata $200,000 by'amadolari. Akaba ari uko ibintu bihagaze. Ekipe ya Simba Sports Club hangaha muri Tanzania niko tugiye kubona icyitwa umuriro. Simba Sports Club yamaze kuba isinyisha ndetse yamaze no kumvikana yitwa Faisal Salum Abdallah.
cyangwa se Feitoto the Zanzibar Finest yamaze yemera kujya muri ekipe ya Simba Sport Club. Hangaha yanga ibikubiswe cy'umutwe. Nako kandi ku mugabane w'Uburayi hari deal zikomeye cyane. Witwa Benjamin Sesko hagati ya Newcastle na Man United intambara ni yose ariko amakuru ari kuvuga ko uyu musore witwa Benjamin Sesko we ari guprefera ko yakerekeza muri ekipe ya Manchester United kuruta uko yajya muri ekipe ya Newcastle. Joao Felix amaze kuba joining ekipe ya Al Nassr Cristiano Ronaldo, mu gihe witwa Luis Diaz yamaze kuba umukinnyi wa Bayern Munchen, mu gihe kandi James Trafford nawe n'umwe mu bakinnyi ba Manchester City bashya n'umunyezamu, mu gihe witwa Federico Chiesa nawe agomba kuba muri Liverpool mu gihe cyavuba cyane. Junior Dina Ebimbe yamaze kuba ashobora kuba muri ekipe ya Eintracht Frankfurt, niko kipe ya Chelsea kandi irimo gukomeza gusoreka kuko yasoza deal y'umuvandimwe witwa Xavi Simons na Jorel Hato. Nako kandi Arsenal yabatangaje ko nta biganiro bihari hagati ya Flamengo na Arsenal kuri witwa umuvandimwe witwa Gabriel Jesus, mu gihe kandi Jan Bednarek yamaze kwasinya amasezerano y'imyaka 4 muri equipe ya FC Porto, mu gihe Adam Azunu yavuye muri Bayern akaba ari muri Everton kuri miliyoni 9, mu gihe kandi witwa Granit Xhaka yamaze kuba umukinnyi equipe ya Sunderland, mu gihe kandi Paris Saint-Germain iri hafi kumvikana n'umuvandimwe Lucas Chevalier umunyezamu equipe ya Lille, ni mu gihe bivuga ko umuntu witwa Gianluigi Donnarumma ari umwe bazamu bashobora gusohoka muri equipe ya Paris Saint-Germain. Newcastle yamaze kuba itangiye ibiganiro byo gusinyisha Aaron Ramsdale kuba muri equipe ya Southampton karuka Felix imeze, mu gihe kandi Roma yabasinyije witwa Davis Vasquez umunyezamu wa kabiri kuva muri Mira AC. CSKA Moscow irashaka gusinyisha Thiago Precious, ubwo nabo muraza kuba mubimenya neza cyane. Nottingham Forest yamaze kumvikana na Bologna kuri deal witwa Dani Ndoye, akaba ari uko ibintu bihagaze. Akaba ari uko rero Nicolas Tagliafico muri yongera amasezerano y'imyaka 2, mu gihe kandi hari witwa Radek Vitek yamaze gusinya amasezerano mushya muri equipe ya Manchester United, akaba yamaze kubeshya muri equipe ya Bristol City ku masezerano y'intizanyo y'umwaka umwe nyuma yo kongera amasezerano y'imyaka 3 muri Man United. Fenerbahce iri kureba uko yasinyisha Milan Skriniar kuva muri Paris Saint-Germain, niko kandi witwa Igor Paxiao yamaze kwa joining equipe ya Marseille, mu gihe kandi Olympiacos yamaze kubisinyisha Gabriel Strefeza muri equipe ya Como kuri miliyoni 8, mu gihe muri Sporting Club de Portugal umusimbura wa Victor Gyökeres amaze kuba hajya mwita Luis Javier Suarez avuye muri Almeria, mu gihe kandi Wesley amaze kumukinnyi wa AS Roma kuva muri Flamengo, akaba kandi n'ibindi byose bigiye bitandukanye bihari. Witwa Chelsea iri hafi gusoza deal ya Jorel Hato, mu gihe kandi Enzo Mira amaze kuba yemerana na Atletico Madrid ndetse akemera n'umushinga wayo. Ibiganiro bikaba bikomeje hagati ya Stuttgart na Atletico Madrid kugira ngo bariko batrigaringa clause ya miliyoni 23 z'amayero, akaba ari uko aferi zose zipanze. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibarinde, tuze gukora makuru atatu byinshi bitandukanye. Nitwa Janvier Mukama, Imana ikomeze barinde kandi bahereze n'umugisha.